Dinezu. Subscribe. Ndabasuje bakunzi ba Dumezo YouTube channel nkuko bisanzwe muri kumwe na Dumezo. Uze gukurikira aka gafresh aho gakanda abariho ureba. No kuvuga ngo nga yingi bayita Intel More. Yingi rero ya Intel More ukuntu imeze ubu ngubu ngiye kwinjiramo kano kanya mbikuze. Imaze iminsi itatu. Hanyuma rero uyu ni umunsi wa gatatu ngiyewe ngiye kubikuza abandi bantanzemo bamaze kubikuza kane. No kuvuga ngo uyu ni umunsi wa gatatu ngiye kubikuza abantanzemo uyu munsi bari bubikuze bwa kane. Platform imaze iminsi ine. Uyu ni umunsi wa kane wayo ku bantu bashyashya rero nakubwira ko ino platform nta kibazo ndabona ikimeze neza wayishoramo ariko kongera kwibuka ko anytime igihe cyose uzayishoreramo ushobora kunguka cyangwa se ugahomba nicyo kintu ugomba kumenya. Hanyuma rero iyo samo yazuzuye umuntu araza agakora task. Iyo samo yazo mu Rwanda zuzuye umuntu araza agakora task mu masaha 12 nabonye amatask aba tarafunguka ariko mu masaha moya nabonye amatask aba yafungutse aribwo uza ukayakora ubu ngubu niyo ndi gukora. Hanyuma rero ndahita mbikura ku nshuro yanjye ya gatatu abantanzemo bose bamaze kubikura kane. Nawe rero niba uri kwibona kano kanya uracyafite amahirwe yo gukomeza gukora iyi ngishobora gukora ibyumweru bibiri bitatu bine nta wamenya ariko aka kanya ubutuvuganira ahangaha iri gukora kandi mbikuza buri munsi. Rero niba uranyandikiye nkaba ntaragusubiza ushobora kwita wongera ukanyandikira nanone bundi bushya kuri WhatsApp kuko WhatsApp yanjye igira ibibazo cyane kubera message nyinshi nohereza yamara kugira ibibazo bikaza kunsaba ko nyisiba yose nkongera nkayitangiza. Nukuvuga ngo mpora ntangiza WhatsApp rero wowe ugomba kwita unyandikira kano kanya niba aranyandikiye singusubize cyangwa se niba warampamagaye nkabura umwanya wo kukwitaba ugomba kongera ukampamagara iyo ushaka ikintu uhozaho. Icyo nakubwira rero iyi platform irakora neza ijana ku ijana muri iyi minsi. Kano kanya rero nkaba ngiye kubikuza ubungubu nayo ndi gukora task. Iyo ukanze kuri task ukabona ntibikiri gukunda ubwo amatask atanu aba amaze kurangira. Amatask atanu amaze kurangira rero uhituza ukareba amafaranga ufite kuri balance. Ni ukuvuga ngo hano amafaranga gutumira umuntu nabwo bayaguha. Abantu rero bakoresha izi platform mujye mugerageza mutumira abantu kuko naho batanga amafaranga nubwo atari itegeko nubwo ntawo bagutuma ariko iyo utumiye umuntu baguha 10% byayo uwo muntu yashoye kubikora. Rero uraza ukareba ahantu handitse withdraw wamara kuhareba ukahakanda. Iyo washyizemo ibyangombwa byawe bahita bakwereka amafaranga ufiteho ugomba kujya kubikura ariko iyo utarashyiramo wallet address bahita bayigusaba. Kano kanya rero kubera ko njye nashyizemo wallet address ikintu bari kunsaba ni ukubikura gusa nta kindi. 12.01 aya 12.01 subscribe. Zero rimwe rero niyo ngiye kubikura kano kanya arahita ngeraho ndabanza mpitemo wallet address yanjye. Iyi ngiyi rero niho amafaranga ari bugere. Rero kuko ngiye nkoresha Binance ubwo amafaranga ari bungereho muri Binance. Wowe ukoresha Trust Wallet ubwo amafaranga kugeraho muri Trust Wallet. Urabona ko kubikura rero bikunze uyikoze refresh itusanga ufiteho zero ubundi ugategereza ka message bakubwira ko amafaranga kugeraho mu minota itatu. Yo iminota itatu ishize atarakugeraho ubwo ngubwo baba bagusikamye baba bakwibye baba batari buyaguhe. Ino platform rero iracyakora neza. Nongera kukwibutsa ko platform kuyijyamo ni ukuyifatirana nibura nk'iminsi ine cyangwa itanu yayo ya mbere. Platform imaze igihe kirenze icyumweru ntabwo aba ari sawa. Hanyuma rero iyi ngiyi uyu munsi ni umunsi wa gatatu wayo mbikuje nerekana video. N'ejo ku munsi wa kane nzabikuza nerekana video ubundi mpitendekera gukora amavideo mpitendekera gutumira n'abantu kugira ngo abo nzatumira batazashya. Bishatse kuvuga ngo nagutumiye ukareba video yanjye ugasoma message yanjye kugira ngo uzahombe birekore nk'izuba. Ikibazo rero n'abantu bajya kuri YouTube bakata bafungura ibi account batarebye ngo video imaze igihe kingana iki ugasanga agiye mu kintu kimaze ibyumweru bitatu bine bitanu. Platform zonyine zitajya zirangira ni platform ebyiri iyo bita Platinum World hamwe niyo bita Royal Q. Mu gihe utari muri Royal Q utari muri Platinum World. Mu gihe utari muri izo platform mvuze Royal Q na Platinum World menya ngo izi platform zose ziraskama. Ya message rero niyo nari ntegereje dore ngiyi iseza hejuru ya 12.01. Ingiyi iyo umuntu ayibonye akoresha Trust Wallet ahita avuga ngo amafaranga yafite mu ntoki.
akoresha Binance atavuga ko amafaranga afite mu ntoki. Iyo iyi message uyibonye ukoresha Binance, amafaranga ubu yafite mu ntoki. Iyo ubonye you have received ukoresha mobile money, amafaranga ubu yafite mu ntoki. Iyo ubonye ngo credited ukoresha Equity Bank, amafaranga ubu yafite mu ntoki. Iyo ubonye hari message ubona ukamenya ko amafaranga yafite mu ntoki 100%. Mu gihe rero wowe utazi ibi bintu, mu gihe utazi bino bintu rwose, mu gihe utazi ibi bintu, mu gihe utazi cryptocurrency, wajya ureba video z'ukuntu Binance ikora, wamenye uko Binance ikora tayari, cryptocurrency uba uzigeze kure. Wakoze kongurikira, ndagushimiye. Nezu. Subscribe.